Wa gatandatu twumvishe ubuhamya bwe. Linda, ijambo urimo kumvwa, ndashaka kugira ngo utange ubuhamya bwawe. Uyu mugabo yagusanze hehehe ate? Waje kumucika gute atagusambanyije muri massage? Ukuntu ubundi byagenze, byari mu kwa gatanu muri 20 na ku matariki 20 na ajya kuri live, tuza kuri live twari turi abantu benshi, turi mu 100 na. Noneho bati ngo dutapinge, ngo nitumara gutapinga, tugeze gutapinga tugeze no kuri 500, ubwo ngo nyine umuntu ahita amwandikira mu inbox. Nza kumwandikira, araba ati ngo ndabona ngo ari wowe ngo nahisemo, ngo ndabona ngo ari wowe mwiza, ngo none ngo nshaka kugufasha. Nawe ati: "Se ushaka kumfasha gute?" Ubwo rero nyuma y'iminota 5 ngiye kujya muri sauna, ngo uhite umbwira ngo nyine ngo niho hantu ngo nganirira n'abantu. Ndavuga ati: "Eh, ntaribuze kumbwira." Uhagaze aho ngaho, uyu ni umuntu wa kangahe uvuze sauna cyangwa uhuriye n'uyu mugabo muri iyo sauna ni hehe harya? Ngo ni hehe aho hantu? Nyarutarama njye niho Nyarutarama. twahuriye. Iyi ni sauna. Ndaza gukina audio y'uyu mwana w'Umurundikazi yashatse kuhafatira, wohereje, watumye ibintu byose biba. Bagiye kuba abantu bane atwara muri ubwo buvumo ajya kubasambanyiriza. Twagiye, komeza. Ubwo arambwira ati ngo ugomba uze ngo tuvugane, ngo ndumva nshaka kugufasha. Ndavuga ati: "Eh, naribi." Ubwo nari ndi mu rugo, eta noga, mfata moto njya aho i Nyarutarama. Nyarutarama nyine, muri iyo sauna y'i Nyarutarama. Ngomba ngezeyo, nsanga nibwo nawe akihagera. Abarambwira ati ngo genda ujye gukuramo imyenda se, uze ujye muri sauna. Ndamubwira ati: "Rero ntabwo ngiye, ntabwo menyeye sauna, ni ubwa mbere ndangiyemo, kuko ntabwo noze wese tukaganira hano hanze tutagiye muri sauna." Ngo hoya, ngo nshaka ko tujya muri sauna, ngo ndayikwigisha, ngo ubimenyere, ngo umenyere sauna. Ndavuga ati: "Ntabwo sauna, ntabwo ni ubwa mbere ngiyemo, kandi numvishe ko ngo sauna nyine iba ishyushye cyane, kandi ntabwo nkorana n'ahantu hashyushye cyane kugira ngo nyine naza kujyayo." Ngo hoya, ngo kuramo imyenda. Aba nyine abwira abakobwa bakora kuri serivisi y'aho ngaho bameza ibitenge, ndambara, ngendamo, nsanga yanagezemo kare, yajyana n'ikizima, nsanga cyagezemo kare. Noneho kumanuka, kuko nayamenyere hari hashyushye cyane, amfata ukuboko bati ngo manuka, ngo gake gake, ngo nubwe, ngo manuka. Anyicaza hejuru, ndicara, arazamuka, kuko twari turi babiri. Njya kubona n'abandi bantu baraje bandi b'abakobwa, bazaza basohoka, ngo kikaza kiza kirukanka, ngo uva gusiga, ngo kuramo igitenge, ngo musige, ngo biriya bintu basiga bishyira imyaka zaba, ngo ukuramo igitenge, ngo musige. Ndavuga ati: "Wapi, ibyo ntabwo mbimenyereye, reka kubinsiga." Ngoya, ubwo se ngo utangiye kugira isoni z'iki? Ngo ngiye, ngo ndi pasiteri, ngo nyine ngo nituva muri sauna ngo turajya kuganira hanze. Ndavuga ati: "Se uretse tukabivamo, nkagusigamo, tukajya kuganira, ngiye ngataha, ukaza kugaruka muri sauna." Ngo wapi, ariko ngo nshaka ko twotana. Amereza nuza ngo musige nanjye. Ndavuga ati: "Se musige, ntabwo uri kuhabona wakisizeho." Agashaka ko musiga, umukobwa wasohoka bagiye koga, agashaka akazambwira ngo ngwino nguterure, ngo agashaka kunterura, ngo yambaye igitenge akagikora, ngo ati: "Ibyo ntabwo mbishaka." None si ibyo nibyo twajemo? Ngo hoya, ngo reka ngo nkusige, ngo nguterure, ngo nibwo ngo sauna ngikugeraho neza. Ndamubwira ati bitamucika, nawe ati ngo reka njye koga, ndumva nashyushye cyane, reka njye koga, kuko nabonaga njya koga, ari kujya koga. Yari yagukuyemo imyenda? Nasohoka nawe agasohoka. Yari yamaze nakongera kugukuramo. kugarukamo nyine agahita Linda. nako akansanga hanze, ngo ngwino, ngo harabura iminota mikeya, ngo twajya tujya kuganira hanze, ngo ngamenye ibibazo ufite, ngo ngagufashe.